Imana Nyiringabo yashyize aha ngaha. Itegeko rihanditswe haravuga ngo ntawe uzavoma aya mazi atujuje ibi. Uzavoma aya mazi agomba kuzaba yujuje ibi ngibi: amafaranga 15,000, afite umurizo w'umuserebanya, afite imirizo irindwi y'ibimasa by'ingweba, kandi afite amagi atandatu y'inyoni y'intunguru. Uza ufite ibyo bintu niwe wemewe kuzaza hano, akabona gukira ndetse akabona no kubaho. Bareke bagende, nibagera kuri Yorodani hazamuka intwari gusa. Bareke bagende, bareke bagende, nibagera kuri Yorodani hazamuka intwari gusa. Ko mbona wibyigugiye? Izina ryawe, n'aho uvuka, n'aho uturuka, byose ku murongo. Ababyeyi bawe bakubyaye, guturuka kuri sogokuru wawe kugeza no kuri sogokuru wa nyina wa nyoko, byose ugomba kubimbwira neza kugira ngo ugende ku murongo. Hano hantu ntawemerewe kugenda uwo ari we wese, hari ibisabwa kugira winjiremo. Bisaba kuba ufite umurizo w'umuserebanya, ufite amagi 12, ufite n'ibindi urasanga byanditse hariya ko ari amazi. Kandi ni ukwitonda, ahantu ntabwo upfa kujyamo uko wiboneye, bisaba kuba wejejwe mu mutima wawe, kuko abakurambere baguhitana, bagukuramo urwagasha, bagukuramo umutima, ndetse n'ibyo mu nda ucuruza nawe wagenda ubifashe mu Ndetse ntoki. Urimo kumuhagarika sha. Njyewe aha ngaha nasigiwe na ba sogokuru na ba nyogokuru, ndetse n'Imana Nyiringabo niyo mpaye ubwo bubasha. Kirazira kwibyiga aha hantu, utasiga ubuzima. Ubwo nzavuga ubwo mu mutima ndajana karinde sira kugira nawe urwibutso rwanjye. Amazina yanjye nitwa Kamugi Baburi. Baburi niryo Baburi nagiswe na ba sogokuru na ba nyogokuru, niyo nsize aha hantu. Icyo mfite dore ni imirizo itanu y'imiserebanya, ntirakora, irakora. Njye nari nzi yuko utabona imirizo itanu, ariko kubw'ibyo byose ibyo ufite birahagije, tambuka. Hano ntabwo uhemerewe, hari amabwiriza ngenderwaho yakwemera kugera aha. Nsa n'ubona utuzuye neza mu bwonko bwawe. Kwinjira hano ngaha bisaba kuba ufite imirizo y'imiserebanya, ufite n'ibindi byanditswe hariya, ariko uko ndi kukubona nta burenganzira ufite bukwemerera kwinjira aha ngaha. None si igihe wabwejagure ntabwo nakumvishe. It was at this moment he knew. He fucked up. Bitarenze ukwezi urajura n'ibyago, uzapfa nta ruhu usigaje ku mubiri wawe, kandi uzaribwa n'imbwa n'ibinyoni byo mu kirere. Aha ntibahasuzugurira, hari ibyageneweho. Musore mwiza, Perezida. Urinde? Witwa nde? Ukomoka he? Uva hehe? Uva mu buhe? Muhinzi, nje nta kindi nkora. Ugenzwa n'iki? Nari ngiye kureba hano ngo hariho amazi y'umugisha, nje kureba ngo ndebe ko nawe hagera, wenda Imana ikagira icyo inkorera. Ibisabwa urabizi? Waba warabyumvishe? Hari uwaba warabikubwiye? Ntabwo nigeze mbyumva, ahubwo nimba ubizi wambwira nkabona kumva nimba ndayabonaho. Aha ngaha rero kugira uhagere bisabwa ibi bikurikira: umurizo w'imisorobanya, amagi, ndetse n'ibindi byanditswe hariya. Mu ibyo byose uzanye iki? Ese amafaranga 15,000 hari ibyo waba uzanye? Okay, amafaranga ntayo nzanye, ariko mfitemo akantu, mfitemo nk'uduhumbi 2. Wabikemura nkatambuka nkagenda nkareba. Aha ngaha ntabwo twemerewe ruswa, iyo ucunze nabi uhava nabi. Njyewe navuze hano ko nta.